Biranze, biranze. Ni ikigoryi kiwerewere. Turebe bigira hano. Ibyo mvuze ni ukuri, it real. It's real. Real. Uri girlfriend, akubaha. Ntabwo ndi girlfriend y'abantu bagufi, ndi girlfriend y'abantu barebare. Ndanakwiyamye, ntuzongere kubivuga. Hagati aho. Verse nabona kuri Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Akanyanga mu mutara ndakakoroga. Puh. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux. Yewe, iyo biba biri kuri iyi mihanda ntabwo biba byoroshye. Ikipe y'igihugu yari igeze muri 1/4 kirangiza cy'irushanwa rya Afrobasket, nuko ya kipe yacu twari dushyigikiye kuri ubu ngubu iraza guhatanira umwanya wa gatatu. Ifoto y'umunsi rero ni iyi ngiyi. Erega ni na mu gihe yagira ati: Abasore ngo babuze abagabo, abagore, kandi ndaho ategereza ngaheba. Ahubwo ntabwo uzi ukuntu abakobwa bose Abakobwa b'isuku ngo barababuze, kandi genda. Ikiniga kiramfasha. Ikigoryi bagiye kiravuga ngo ikiniga kiramfashe. Umva se chérie. Hari inkuru mperutse kubona mu gihugu cya Etiyopiya ngo ntarayivuga neza. Rero mu Rwanda iyo tubonye nk'aba ngaba bagira bati: Se kumanukana n'umugabo turimo twitetesha. We went down with my husband looking good together, tugenda umwe aringaniye n'undi, and we are so in the same size and same wealth. Ishyari ryazonze. And then we meet someone with a full of jealousy. Abwira umugabo wanjye ati: "Eh, wanjye umugore wawe yabaye igipfunyika we." And then he spoke to my husband, "Your wife has come bigger." Arangije ahita amukoma, aramubwira ati: "Ni imigisha imupfunyitsemo." And then he said it's a blessing that Reka ngaruke kuri ya nkuru yanjye ngo Etiyopiya mu bwoko bw'ababodi, inda nini ku mugabo ngo ni akarango k'ubwiza gakurura abagore. Nicyo gituma nkunda inyuro. Ariko aho uvuka niba ari mu batindi, niba ari mu batindi, uracyurirana pe. Wanyuriye ku nkweto none ugeze aho unyurira ngo nabonye abantu. Oba, tureke ikiganiro, ubutaha uzabona. Uretse gato. Guhaye inkoko yanjye ni uko nguko uri kumbwira nabi ninde wigeze agwa? Oshe, none ndakwa guha inkoko uvuge n'amagambo angana atya. Wowe ntunyuriye. Ejo bundi uzabona inkoko iri mu uburozi. Koko wa mungane w'umunyarwanda ngo buri gahugu n'umuco wako. Mu gihugu cya Uganda mu majyaruguru yaho, n'ubundi mperutse kubabwira ngo iyo bagiye gusaba umugeni ngo ni uku baba bameze we. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, ça dit, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Hein? Hein? Gusa nanone hari ukuntu biba bitameze neza, ngo bimeze gute? Ni bamwe mu bagore bo mu murenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe no guhohoterwa n'abagabo babo, ngo bari gukorera amafaranga bakayamarira mu buraya, ngo bagera mu rugo bakabakubita. Abagore. bafite abagabo, agahinda karabishe. Umugabo ari kuva mu nzu akajya kwiteretera wa mwana ngo twe turashaje. Impamvu bari gusambana ari bato nyine, ntabwo ababyeyi babo ni abashomeri. Unyura umwana abonaga iwabo ari abakene, agahitamo kujya kwisambanira. Dore ubwiza. Waba ubonye nawe ubwiza uri kubona. Menya uburaya busigaye burabamo amafaranga. Barakubwira ndakiyamye uburaya bwa iwawe, rwabuze ibindi bintu nganira. Ubu abagabo babemera nanjye nzazi. Cyane banzibuka neza, sinaherutse uri pasiteri. Hajya ubwo Yesu ashimwe mwa. Urabona uri baburara kabiri gatatu, uri kubona umugabo uri kuguha 1000 mbere kujya gusambana. Ni benshi, barabaye benshi, nta n'umukobwa ucyumva ko yashaka umugabo, bose bari kujya mu burayi. Ikigaragara hano muri Buraseri, muri rond-point mu kagari ka Munanira, mu mudugudu wa Busumba, ari naho duhagaze, ni ukuvuga abayobozi nabo bakunda inyungu, aho kugira ngo barwanye icyaha bakiba, bakabashyira mu tuganda, ugasanga umwana utujuje imyaka 15 niwe uri gukora mu tubare, kubirwanya bamukubita 5 bakabijyana. Bakomeza bavuga ko intandaro y'uburaya, ubuhoreke n'ubushake muri uyu murenge ngo buri guterwa n'abagabo bari gukora ku mafaranga, bakirukanyira kuyateretesha abakobwa bakiri bato n'abagore batari ababo, bagamije kubishimishirizaho. Umugabo iyo yabonye ifaranga aragendaga akajya kukodesha indaya, umugore mu rugo n'abana bakaburara. Ntawe urinda umugabo iyo yagiye mu utanderese nagutereta. Cyarara uburaya ni abayobozi, kuko abayobozi ntibabareba. Ubwo icyifuzo mfite, nibarebe abayobozi bababwire ububari babujyemo, barebe abana bakiri bato babafunga. Nanone bakomeza bavuga ko ngo bashengurwa no kubona umugabo ataha abaza amafunguro, ngo kandi nta mafaranga yo kuyahaha yasize atanze. Akubaza isambaza yaguhaye abo kugura ibijumba. Nuko byifashe kuri iyi mihanda yacu, erega ni now. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redamtus. Reka dukomeze dukora subscribe uwo munsi, like, share na comment, ubundi wikendi ibaryohe.